Amahoro, amahoro. Nanjye ari ibintu nkora nkabona sinuzuye. Amahoro, muriho, muriho. Uraho. Urabona. Duherukana, yes aje. Umwana se umushyizeho umwana wanjye. Amupakije. Amupakije iyihuse. Mumeze mute, twe tumeze neza. Nibwo dutangiye. Murawe neza rata, mumeze neza, mpinga nzima yarasaze. Hano hari abantu nka Sami Desan. Hari Rose, hari Ketchup, hari Sauda, hari na Clara. Nanjye na mpinga. Ubwo nimba ari ihuriro ry'amatanani. Shema ni agahungu kamwe. Ese Shema agahungu kamwe mu bakobwa ijana yewe. Arakwica. Ubwo amashusho ni mubibabona ari intwari bra mumenye ibyabaye ukuntu ari kunzuminga baba mbote baba Shema ari kudukorera ubugome duhankuyemo Shema babarira Shema babarira Shema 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 ntabwo byaranze umva mumeze mute rata icyumweru twebwe tuba tugitangiye neza twishimye kandi namwe nicyo tubifurije kibabere cy'umugisha n'amahoro n'umutekano n'ibyishimo ndagira mbabwire ngo ibiganiro byo kuri Joe Twins byo kuri Rose TV byo kuri Ketchup byo kwa Sauda byo kwa Clara byo kwa Stella sibiganiro bitandatu nako samacana atandatu ejo guhera mu gitondo nka saa tanu biyayizi buri muntu wese azaba muzibagirwe zashyizemo amakinye abagore bakita magic guhera saa tanu za mu gitondo muzajya mubona notification cyop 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 azaba hahi abo bose kandi bazaba bahari twakamejeje twa ewana ibintu bya ubwo rero ndabashishikariza ko ejo mutazabura ejo ku munsi wa kabiri abadiaspora mukoraneho abantu bose mukoraneho kuko ejo hazashya babwije ukuri ko ejo hazashya si hazashya Baba bahinduje kamera bakaho mwaseka ndi Shema njye nabikora ntabwo ashobora kuzi yaba yanungu ndetse mbabarira imbeho yanjye nakenyeye ariko sinzasubira do nuko iki kijya ahangaha sinzasubira uko kitagiye se umva mbabwire ejo hazashya uri kumva twiyemeje kutabatenguha twiyemeje kutabicisha irungu abagore bari ku kiriri twabatekerejeho abantu baba bari nijoro ayo masaha twabatekerejeho n'abantu mutagira akazi twabatekerejeho n'abafite akazi twabatekerejeho ngo mukomeze mukice neza urugero Bernice bazabwiruka vuba cyane n'abandi nk'aba Patrick apo Patrick oya biro ye yose ahubwo bazakubwira bazabirukana ariko patu wa uratahe ngire nawe umukorana wese mwemo ko eh nawe sabo kwa Berange yo ndabakomeje hanyuma rero tubabwiye gahunda turabararitse okay save the date ati save the date none tuti rero ikintu nashaka kubabwira ni ukuntu no kubagayira ku mutima abagore batajya bakora amasuku abana babo batita ku bana babo uko bikwiye bari bariho banseka ngo mfite umunaniro ngo nakoze iki nari naryamye ntinze kubera ejo gahunda nari ndimo nkaryama ntinze ariko nanazindutse hanyuma nzinduka ku mpamvu z'abana banjye ngiye kubategura kugira ngo menye neza ko bariye mu gitondo menye neza ko boze kandi neza ubundi mbahe akayimaje ko
ko kwirirwana nawe. Reka mbahe mbabaze ikibazo. Tekereza ufite umwana uri bubyuka ujya ku kazi. Ukikunda twe nta kintu umudutwaye ni mushakake mwivugira. Kese ko dusona kubarusha. Oye ndabyirengagije. Ari dugafite nago tubitinda. Je nabyirengagije ko muri guse. Ubu Clarisse yabasekeje mwapfuye. Unzari amafaranga? Se wampaye bitanu. Ma bitanu. Babarira umve ko uwabufashije. Gerera umwana ntwite. Yegoko? Eh? Clarisse? Ubu aba oya nago yakora. Oya. Oya nago akunda amafaranga. Cheke atayafite. Imwakure mwakure asaba nabi kari cicumweru we do ketchup do suko siga hemberwa mu gikapu umva aza yikoreye gikapu Gombarira. Ikimbwe uyanze manika hureye kandi yabimbwa rije nicaka mbimbwa akazi nago ndi nacyo ndi none ubu nyine sinabubwiye ko nyine nawe mfite ibihumbi bibiri wongeye yo bitanu ubundi umukire ariko nakugurira fanta bagwa fanta ejo ubu aya ndabi kugwa niyo tuzare Nawe yakwaka kira.
bari kumwe nuko nguko nari ngiye kubabaza aba mama barahanga ndi kubaza ubaye ufite umunaniro sibyo sawo sibyo kesha ubaye ufite umunaniro kandi nyina unaniwe wewe wararanye hango umva abasiramu bashize bihango cyo kintu cyanyagije ubaye ufite umunaniro wasokanye n'abakopi cyangwa ufite abashyitsi ukabakorera ibintu byose kandi ni ku cyumweru kwa mbere abana bagomba kujya ku ishuri sibyo nagomba bifurije ariko hanyuma ukikunda kavuga ngo reka niryamire minda umuti wa sinsubire ese ndi kuvuga ikigaho ntavuga kwiga ukiryamire nuko ukiryamira ukavuga ati abatantine baribuze kubyitaho ndananiwe rwose kandi ukihamariza ugasanga niyo ukaryama ubundi se ko nsanzwe mbose ari nta bose rimwe barapfa hanyuma abana bakajya ku ishuri batabonye mama mu gitondo nta kintu na kimwe bagaruka bagasanga mama yapfuye n'abagiye hari ubuzima mbivuze mbibajije icyo kibazo nyine ubaye nimbi koko umuntu apfa akaba yumva wakibabarira njyewe aho kugira ngo ntabyuke mu ntunganye umwana wanjye yasiba ishuri nuri nta bitatara bagiye kwiga ntacyo yiga cyananira aho kugira ngo reka amaguru kuva nubwa mbere mbonye amaguru yawe mbega icyari ufite amaguru meza ese wowe ibintu byose basemo oya reka mbabwe amaguru ura uri mwiza uteye nawe jya uduhaho nawe da jya uduhaho basemo ku mavi nkwereka amavi yanjye urahita mbabarira bandebereho n'abagabo ariko njye ntabwo mbyimba amaguru ndicuke burya najya mukora siporo ariko mpingazi wumva barekaga kwipropose de josiane mwese ari kubasuhuza mwese arabareba yitwa josiane noneho rero oya ni byiza ariko ku mwana ajya numva byanze nshobora no kugenda umutante ntakwiye mukuru ariko ndaho ngaho umurebe wenda tubwire ndarwaye cyangwa ndatwite ndakubwiwe niba se mfite imbaraga zo kubikora ariko akabikora amureba wenda nkamwigaburira cyangwa akarya amureba kugira ngo ajye ku ishuri nyine yambone yakubonye akubimaje kanjye musezera mubwira ko mukunda akajyana umunsi wose mu ishuri sibyo nyine ndi kwibaza saudade ni gahunda ariko na ketchup njya mbibona atetse ahetse abana uriya mugongo ese aho guheka banga kubamo nyakubamo nzakibuka umva mbabwira ukuntu bimeze ikintu ntekereza ni kimwe reba nka bariya abana bakoze agisida bari kwiga bagiye kwiga muri bisi ibaze niba umubyeyi we niba yataragize akayimaje nimba yaratashye atinze umubyeyi agasanga umwana yaryamye nimba mu gitondo yabyutse ananiwe ntamutunganye urumva afite imaje ya nyuma y'umwana we uziko dukora amakosa uziko twikunda kandi uziko akaba dukunda abo twazanye ku isi batabidusabye ntibajya bakomanga ngo mbwire ngo wiwuno umwana wanjye antera puresha antera gukora cyane ntabwo wamuha wenda n'umutantine ngo tantine we nyirasenge wamukujyanire ku ishuri ngo agende atarira ari mukuru umwana w'imyaka ine kandi abibona unarwaye rwose uvuye no kwa muganga arababara ibeshya ujya kumuzana ku ishuri asange si nyine utakubaza ibibazo mama kuki utankunda akubwira ngo nagure inshuti yanjye ntabwo uri kunkunda kuki utanjyana ku ishuri kuki utaje kumfata nibyo agomba kubikubaza ntabwo wambwiye ngo urankunda uri kumva ukuntu umwana ahita akutaravuye mu mutwe azi no gutoranya abamujyana ku ishuri neza
papa we ubwo aba yihuta nyine yakererewe aranamukunda ko amugurira ibintu byose ashaka arambwira ngo shokora akamugurira akamujyanira ku ishuri njyewe rero tuba turi kuri discipline ariko tugenda dukina aravuga ngo papa wanjye ngo atwara yihuta ntago amakeya umama wanjye niwe mba ashaka ko njyana ku ishuri gusa urumva rero no kwiborosa turabanza tukabara Igo, adio, Nilus. Umudusuriza arimo. Urikumva ugasanga umwana no kwiborosa ari mu gitondo biba biri fun. Tukiborosa tukatanguranwa tukareba ku masaha nkamwigisha ku masaha ngo tugomba gukorera iminota ambara nange nambare dutangurana urukumva tuba mba ni kumwigisha nyere tukinjoyinga ari na mu gitondo ugasanga ni ibintu akunda ni ibintu akumbura none hari igihe nange imbaraga zanga pe none nkinjinga papa papa we aba papa turabagora kubwira ngo papa we ngo genda umbrosereza umwana unamutawaje kuwanjye arwara bronchite ntabwo agiye mu gitondo unamutawaje ntabwo bishoboka ubaza umwana papa we ari kumutawaza arakubwira ati ndabicisha he nkabigenza isoni zikamwica ari na papa we ari no kumukorera isuku ugasanga uri kumugora wakimbajije se ko icyo kibazo bakigusubiza abana b'abakobwa babaho gute it is so deep nta mikino nta nyine nta blague za blague zanda abahungu bateraho utuze no kubyitondera nimba yicara mwibase uramwoza neza najya guhaguruka mwibase ufata amazi yonyine ubongera umutawazi ntabwo uyu mugabo uhagaze kandi izo numbona n'inzara ndende uzambwaze icyo ushaka ubwo uwo munsi muzamenye ko ntogeje umwana niciye umwana hari ibindi bintu nabonye ku ishuri abana bara bajya kuri toilette ntibitawaze ntabwo bafite nanubwo narenjete ntabwo yayikoresha none hari ukuntu umwana asoba kwa kundi atari umuntu mukuru agasoba udukari tugasigara burozi ko abavuka se ugasanga umwana aratashye ari kubabara ukibaza byagenze bite noneho iyo hajemo nk'ubushyuhe arasara njye byabaye ku mwana wanjye yego umunsi umwe nta nubwo ari ibiri ngo uvuga ngo twaramurangaranye niba yarasobye udukari tugasigara kuri komonti ya jaune ego noneho erere yabayeho ni kwa kundi nyine sindabivuga gutera suvetuma yafasheho noneho rero arababuka gusa hari akavazerine muganga yambwiye ngo ngure mukiraho ariko uruhu rw'umwana rworoshye tutadushira uwo munsi ariko nyine nicyo kikwereka ko ugomba kwita ku mwana wawe ntabwo ari byiza ariko nk'uko ku ishuri uba ubizi ko umwana atari oya si byiza niyo abana banjye barabizi iyo bavuyeho gukora cyangwa kaka byose barabatawaza ni ubuzima niyo bicaye bahita bavuga ngo twasoje mudutawaze barabimenya papiyesha nika ntizibareba zireba abantu bakuru bagomba gutawaza oya ranjete si nziza si nziza gusa ranjete mva aho atamutawaza nyine neza aho kugira ngo areke kumutawaza aho kugira ngo amukoreshe ranjete yamutawaza nabi mu nzara amakara si byo yifitemo na ntuza na tirimerike sawa agahita amutawaza sawa hari igihe umukozi aba yifite amakara hano na tirimerike hano urumva yifitemo na sositomate ari umuntu ufite inzara wo kugira ngo umutawaze n'ubundi umuhereze ibindi bintu wakoresha renjete wo kazi ukamwitabariza witonze akantu ka tirimerike se mwana oya ni urugero ruje mu mutwe wanjye kubera ko nzi ko ari ikirungo dukoresha twese ntabwo gipfa none se sinariye ntibyambuba byanze kuvamo ariko bisaba umukozi
nyine reka mbabwire umuntu ukurerera abana gishaka 5,000 mugura amavuta ntibisiga ahenze amande umugura akadeodora umugura agapadi agapadi umutreating nkuko wa treating mukuru wawe cyangwa umuntu yaje abundi na makobesa akagift kadaje ubu ngo ndi mu munyenga yego uramukura uri kwibaza nkako kantu kaba ku mwana ko kubabuka kubera ko atakoze susungwa irangiza ugasanga byamubayeho gutyo nago wabimenya utamwiyogereza ntiwana hari nabana batazi gutaka ngo ababara ikintu akimenye ikindi cyakabiri niba mufite abakozi babiri mu rugo ukafite umuhungu n'umukobwa ukafite abana b'abakobwa mu rugo ubu si ubwo umuhungu abakora kimwe mu rugo ngiye ko ntacyo yumva nkubwire nta muhungu wagera iwanjye harimo umwana reka mbahe temonyaje reka mbahe temonyaje ibintu byabaye ni umuzamu twari dufite ariko mutoya noneho kwa kuntu muba mwagiye mwagiye mu isi nyine gushakisha umukobwa wanjye yibereye mu rugo njyewe urumva mfite umwana umwe ujya ku ishuri ntunga umukozi umwe ntabwo natunga babiri noneho rero agiye kwirebera filime noneho umukobwa wanjye ari kwirebera filime umutipe araza mujoyininga ntabwo bisanzwe ko umuzamu aza muri saro ariko iyo mudahari barisanzura ariko nta n'ubwo ari ubwa mbere ni nk'ubwa kabiri yari ajemo ariko umukobwa wanjye yabonye nyine ari ibintu bidasanzwe kubera ko wari uhari ntiyajyagazamo kwa kundi filime iba irimo bari kwirebera hakazamo gusomana ibintu by'abantu bakora tipe yafashwe noneho niba yarafashwe n'ibidayimoni ariyambura amwereka ubwambure bwe aramubwira ati reba ukuntu umeze ugomba kunsayidira undi aramubwira kunsayidira noneho yibaza nyine bimeze bite bararwana oya ntabwo umwana yarahari bararwana barwanye umukobwa aramucika ajya mu cyumba arafunga arampamagara arira ati ngenda azinze ndatashye ntabwo njye naje gufatirwa ku ngufu hano bati se byagenze bite ambwira uko byagenze abimbwira rwose nk'uko byagenze umutipe nawe ubwoba buramwica niyo yaribajije ibyamubayeho bikamucanga buramwica ndabwira rero ufunge inzu yose nta kintu ujya gukora hanze utekera mu nzu sitoke iba mu nzu ntusubire hanze ndaza turabonana bikojeje Rodrigue ntabwo bishoboka nyine uhita wumva ari sikandari yabaye ni kandi ni sikandari ubwo afite intege nkeya yamufata he ndamubwira nti rero uyu muntu ari bundarire mu rugo kuko nabura umukozi azafata umwana bugiye uri kumva icyo kintu yaza kuba ari umukozi utaganira na nyirabuja cyane yari guceceka akabana n'uwo muntu bafitanye bifu umwana wanjye akazabigenderamo cyangwa se bakabikora ntabwo ari abikora cyangwa bakabikora bakicecekera mukaba ari umugore n'umugabo mu nzu ari babiri ariko ikintu byanyigishije ni ukuganira n'umukozi kandi ukamwereka ko ari umuntu usanzwe ari murumuna wawe nk'ubu ndavuga nti muri karitsiye ndabizabamo abasore benshi mbwira shera akambwira ati wowe kuri iki gipangu yaranterese ntuye tari kuri iyi naramukunze ariko mbona ari akabwa ari abantu bajya inama rega muba mugomba kujya ariko ni gute ubwira umuntu agutekeye Mari Jose mbabare ubwira uretse n'ibyo kuba ari buragukora n'ikintu kimwe nyine mbwira ikintu ko ari umuntu mugenzi wawe uretse n'icyo ngicyo mbwira ikintu cy'agaciro mfite iwanjye kiruta Rwema na Prushiyasi kandi ndabona abana ndamubasigiye televiziyo se mana yanjye ni igiki se buriya ntunze ni igiki ngewe ni igiki none se ndetse nashiririza ndetse nakwibagirwa ahubwo ariko nabonye abagore ba ibyombo ariko nge ngura ibyombo gatatu mu mwaka ariko umuntu uhembwa 20
iyo strategy umuncuti yanjye Stella yarayinyigishije yambwiye ngo hari ibikoresho by'abakozi namwe iyo abashyitsi cyangwa bose adahari ukamubwira ati ibi nubirengaho nzakwica niba udashaka ko abimena ukabimupangira na wabifata neza byabimena mukongeraho ibindi atari ko gufata ibintu byose ukabitera umukozi nabyo nasanze ndibijije Stella iyo nama niyo yangire yambwiye ati nibwo tugurira yagiye kwa minga atasa akwa Stella atasangira ibirahure byose biruzuye amasaha yose ntana ndavuga ati murabageni ko murabageni we arambwira ati umugeni ariko ngiyewe abakozi ngiye mbashelera ibyo kuba kuko barangiza kandi ibi bintu birahenda birahenda koko se no ngura ibirahure gatatu mu mwaka konyine sahubwo abindi ba wabyibagi wabyibagi ubwo amasaha ne simba nshaka kuyamenya nibiyiko sinza aho bijya none se criere yoze ni yego mfite Oya baroza baroza bakayata muri rigori akagenda nuko niko bigenda ugasanga rero nyine ni ibintu nk'ibyo ibyabana n'abakozi byo ni byinshi ariko umuntu ufata nawe umukozi akamubwira naba ari bumusigaranire umwana ufite ikibazo ari mu mutekere we ari bunagutekeye ibiryo uri buryo n'abagore bikunda cyane umunaniro bakawushyira imbere yego bijya bibaho umuntu bikanga kabisa ariko Try your best. Ukora icyo ugomba gukora ku mwana wawe. Wikwikunda kurenza uko umukunda. Sha nawe muntu wenyine nshaka gukunda kurenza uko nikunda. Yego. Nkamuha ikintu cyose ngiye ntakiha. Rero abagore, muba abagore beza, muba ababyeyi beza, muba abamama beza ku bana banyu. Mubiteho, mumenye buri kintu cyose bize, bungutse bahindutseho baguye byagenze bite utabona baze ati umwana yaguye ushaka gusanga kubise nk'utwa hase akaviramo imbere ugabyuka ugasanga umwana yapfuye ukagira ngo umwana yapfuye gutyo gusa kandi yikubise hasi hari n'ukuntu abakozi batinya kubivuga ko bazi ko igishika gituma unamubwira nabi akavuga ati sindi bumubwire to ugasanga bibaye bibi Imana ibarinde rero Akanama ni keza ko kugira ngo dutangirane n'icyumweru abafite aho baguye bikosore abafite icyo bigamo bakige namwe mutarashaka birabareba kugira ngo igihe Imana yabahaye umugisha muzamenye aho mwitwara aho mutazasitara naho hari amakosa menshi dukora kubera kutamenya cyangwa kutabona abaduhwitura kutumva n'impamvu yabyo Imana ibarinde rero turabakunda ibiganiro byinshi tubahishe ni byinshi ariko byinshi kandi byiza byo mu mara Imana ibashyigikire kandi bane namwe turabakunda bye